Haleluya, Yesu ashimwe, ndabaramukije bene data, amahoro y'Imana n'abane namwe. Dushimye Imana iduhaye umwanya mwiza nk'uyu kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, turebera hamwe imirongo yadufashije mu bice twasomye none. Uyu munsi twasomye mu gitabo cya Samweli wa mbere igice cya 18, dusoma n'ingoma za mbere igice cya 6, dusoma Zaburi ya 11 n'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 3. Imana iduhana umugisha. Munyemerere duhere ku magambo tuzirikana none, umurongo tuzirikana none uri muri Matayo igice cya 3 umurongo wa 2. Haranditse ngo mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Imana ishimwe cyane. Aya magambo yavuzwe na Yohana, nkuko mubizi Yohana yari integuza ya Kristo, azabwiriza abantu ubutumwa bwiza, ubabwira kwihana bakizera Yesu nk'umwami n'umukiza wawe. Natwe nibwo butumwa tubabwira. Turabwira ubutumwa bwiza bwo kwihana ibyaha, mukemerera Yesu akababera umukiza kandi akaba umuyobozi w'ubugingo bwanyu, akababera umwami. Imana ishimwe cyane. Kandi namwe mwamwizeye, mureke dukomeze kugendana nawe, turusheho gukora ibyo gukiranuka kandi turushaho kugenda dusa na Kristo. Imana ishimwe cyane. Twasomye no muri Samweli twasanga inkuru y'urukundo rwa Dawidi na Yonatani. Imana ishimwe. Yonatani uyu yari umuhungu wa Sawuli, ariko ufite imirebere myiza, utekereza neza. Nuko yitegereje ukuntu Imana ikoresheje iby'ubutwari Dawidi ngo bagirane isezerano. Twabisomye ku murongo wa 3 iki gice cya 18. Haranditse ngo bukeye Yonatani na Dawidi basezerana isezerano kuko yari amukunze nk'uko yikunze. Yonatani yijishuramo umwitero we yari yiteye awuha Dawidi, n'umwambaro we ndetse n'inkota ye n'umuheto we n'umukandara we. Imana ishimwe. Yonatani uyu yitegereje uburyo Imana ikoresheje Dawidi, bamukunda urukundo rwinshi, bamukunda nk'uko yikunda, ndetse bagirana isezerano ngo amuha umwambaro we, amuha umwitero we, amuha n'inkota. Ni ukuri aramwiha wese ngo amukunde urukundo rwinshi, kandi guhera icyo gihe ngo umutima we n'uwa Dawidi ngo biba nk'agati gakubiranije. Imana ishimwe cyane. Yonatani rero namwigiyeho kugira imirebere myiza. Kuko Yonatani yari umwana w'umwami, yashoboraga gutekereza ati Dawidi rero ntazatuma mba umwami ku ngoma. Ariko si iki yabonye, ntabwo aribyo yarebye. Yaravuze ati uyu musore ni intwari, aradutetuye, atukuye ahantu habi. Bimutera kumukunda urukundo rwinshi, ntiyamugirira ishyari. Imana ishimwe. Nawe ujye ureba neza, ugire imitekerereze myiza, uhinduke mu mitekerereze, ujye ureba neza, urebe ibyiza. Imana ibigushoboze kandi ikuyobore mu izina rya Yesu. Ariko hari na se Sawuli, se wa Yonatani, we wari ufite imirebere itari yo. Twasomye ku murongo wa 6, haranditse ngo nuko mu itabaruka ryabo Dawidi agaruka amaze kwica Abafilisitiya, abagore bava mu midugudu ya Isirayeli yose baririmba babyina, baza basanganira umwami Sawuli bafite ishako n'inanga z'imirya itatu banezerewe. Muri iryo singiza abagore bikiranya bati Sawuli yishe igihumbi, Dawidi yica inzovu. Sawuli abyumvise ararakara cyane, ababazwa n'iryo jambo, aravuga ati Dawidi bamubazeho inzovu naho jye bambaraho igihumbi gusa, none se ashigaje iki kandi keretse ubwami? Uhereye uwo munsi Sawuli akajya areba Dawidi ijisho ribi. Imana itugirire neza. Sawuli rero urumva ko yari atandukanye na Yonatani, aho kugira ngo arebe ibyiza bya Dawidi, aho kugira ngo arebe ukuntu yabakijije Umufilisitiya akabakura mu myobo, bakaza Isirayeli yose ikagira ibyishimo, igakira kuba abagaragu b'Abafilisitiya, ntiyabiha agaciro, ahubwo yirebera ukuntu bashingije Dawidi. Biba ikibazo gikomeye, bimutera urwango mu mutima, atangira kumuhiga no gushaka kumwica. Imana iturengere kandi Imana itugirire neza. Ni ukuri Imana iturinde umutima nk'uyu wa Sawuli mu izina rya Yesu. Ntukagire umutima nk'uyu nguyu wo kubona utabona ibyiza, ahubwo ugahora
uhangayikishijwe n'uko abandi bateye imbere, abandi bafite ibyo bagezeho, abandi bagiye kukurusha, ukabaho nk'umuntu uri mu marushanwa iteka. Oya, ntibikabe. Ahubwo jya ureba ibyiza, ureba ibyiza, ubyishimire, unezezwe n'ibyiza by'abandi. Yesu agufashe kandi akugirire neza, utunge umutima nk'uwa Yonatani. Yonatani yari afite urukundo. Yonatani navuga ngo yari umukristo, nubwo babayeho mu gihe kitari icya Kristo, ariko ni urugero rwiza. Na Yesu ni urukundo, kandi adukunda urukundo rwinshi. Natwe dukundane nk'uko Yesu adukunda. Tureke imitima imeze nk'iya Sawuli, imitima mibi ituma duhiga abandi, ituma tutifuza ibyiza by'abandi. Imana iturinde mu izina rya Yesu. Ariko Imana ishimwe ko ihora irengera abantu bayishingikirizaho, abantu bayiringira. Imana ihora ibarengera, Imana itugirire neza. Rero Sawuli yaje guhiga Dawidi, ariko ntiyamushyikira, amutera amacumu, amutega imitego, ariko ntiyamushyikira. Nuko twasomye ku murongo wa 12 ngo nuko Sawuli atinya Dawidi kuko Uwiteka ari kumwe nawe, kandi akaba atandukanye na Sawuli. Imana ishimwe cyane. Uwiteka iyo turi kumwe, ababisha bacu baradutinya kandi ntibadushyikira. Icyubahiro kibi cy'Imana iteka. Iyo usomye iyi nkuru uhita wumva impamvu Dawidi yagiye yandika amazaburi atandukanye nk'iyi twasomye. Iyi zaburi ya 11 yanditswe na Dawidi, aravuga ngo Uwiteka niwe buhungiro bwanjye, niwe mpungiraho. Mumbwirira iki umutima wanjye muti hungira ku misozi wanyu nk'inyoni? Mu gusoza yaravuze ngo kuko Uwiteka ari umukiranutsi kandi akunda ibyo gukiranuka, abatunganye bazareba mu maso he Imana ishimwe. Ni ukuri mureke dukunde gukiranuka kandi dukore ibyo gukiranuka, nubwo twahura n'ibyago n'amakuba. Imana ibidukiza byose. Humura, ibyo ubona bikugose, ibyo ubona bikwasamiye ntago bizakumira. Uwiteka kubereye maso, Uwiteka kwitayeho, azakurinda kandi nawe uzareba mu maso he Imana ishimwe. Imana idushoboze gukunda n'urukundo rwinshi kandi rw'ukuri, kandi Imana idushoboze kuyiringira no kuyikomezaho, kuko ntacyo tuzatwarwa n'ibiturwanya n'ibiduhiga. Ngaho rwana intambara nziza, Kristo akubere imbaraga mu izina rya Yesu. Amen.